quand même, maman, elle fait dans le téléphone. Il m'a dit, mais comment je vais? Ça, moi, je crois que je vais te donner un téléphone. Attends, là, pourquoi tu as ce mal? Comment est-ce que tu as dit? Ça, on a bon, il y a un iPhone, tu me l'as gâté. Ugasanga ariko njye na gatano se kubiha magara igafotora kandi ifite uwayitekereje kintu yaratekereje iravuze ngi telefone ni yaba content creator kuri YouTube yakora ibi nibi ishobora gukora live kuri YouTube mu gihe kigara gutya ukayigura ukagikubita uyikoresha ufata amafoto upostinga kuri WhatsApp no kuri Instagram bikarangira ukiva kuri ibyo bya YouTube ukoresha uzi nk'umwana uri kuri kaminuza akretinze YouTube channel bita ngo high school experience yangwa se university experience yerekana uburyo abanyeshuri muri kaminuza babaho abenshi akaganira nabo worries bafite so there is you need to be nagi ni telefone yiwe na niya smartphone n'ikindi kintu they need to understand ntabwo ari ugutangira ufite ibintu birenze ngo ufite kamera nk'iyi ya Canon ya nyine itangira buri kintu abantu bapreciating y'uri mu content creator consistency guhoza baba turi umuntu kabisa hari umwana ajya nkurikirana kuri YouTube njye mbona ajya akunda kubaza ibintu abantu utubazo kuri online nabonye amaze kugera hafi 55 so ni ukuvuga ngo ushobora kuba n'ubu YouTube creator hawe none ushobora kwibaza ngo urabibyaza gute umusaruro te mbere wenda mu Rwanda hakiri icyo kwita Google AdSense kuri YouTube byabaga byoroshye ariko n'ubu ngubu ushobora no kugira Google AdSense ariko niba utagira Google AdSense cyangwa se buriya buryo Google ikwishyura n'ubu birakora abantu wenda bajya hari ababivuga ukuntu birakora YouTube pays it pays that much you have that experience cyangwa njyewe njya mbwira abantu ntabwo warirayinga kuri YouTube ushobora no gutangira kwamamaza abandi bantu nk'urugero abantu bose bagurisha amatelefoni mu Rwanda batagahita mu rubyiruko rukiri ruto umuntu afite YouTube channel irebwa n'urubyiruko rwinshi wakamamariza abo bantu bishatse kuvuga ngo ufite smartphone yawe na wa mwanya na skills nkeya na zizo skills ntabwo nabuza kuzishyurira nazo ndazikora kuri YouTube watangira wenda nk'ako kantu. Wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe. Ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788631317 cyangwa udusura aho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe. Reka ngusubuze kandi ngushimire ukurikiye Kwezi TV udukurikira mu Rwanda hirya no hino n'abadukurikira mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Uyu munsi turi kumwe n'umusore wa Nirwiyemezabirimo ariko kandi by'umwihariko yashoye imari mu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse ishoramari rye riracyakomeje. Ndagira ngo uyu munsi aze kudufasha muri iyi minsi abantu benshi cyane cyane urubyiruko ahora bakora umushomeri ariko akabivuga afite smartphone ugasanga arandikira umuntu kuri WhatsApp amubwira ngo nta kazi. Ibyo bintu Samuel turi kumwe uyu munsi tugiye kuganira yitwa Samuel afite kampani yitwa Afi Innovators wumvise iryo zina ubwa ryurumva mu innovation so nawe ni umuntu ukunda innovation kandi akayibyaza umusaruro. Ariko mu bitekerezo bya Samu twagiranye mbere ko utangira iki kiganiro hanze ya kamera ntabwo yemeranya n'umuntu ufite smartphone na internet uvuga yuko nta kintu namba afite yaheraho kugira ngo yihangire umurimo. Samu ntabwo ari ubwa mbere n'ubwa nyuma tuganiriye n'ubwa mbere bukaba n'ubwa kenshi tuzagenda tuganira mu bihe byacu bizaza kuko azadufasha. Umuntu uzakurikira ibiganiro nzagirana na Samu ndabizi neza ko azagira ibintu byinshi azunguka. Samu ndumva n'introduje gakeya ibijyanye n'ibyo twaganiriye hanze ya kamera ibindi baza kubitwibwirira kugira ngo wenda hari ibirenze uburyo mukora introduction watwibwira. Urakoze cyane Theo. Nk'uko yababwiye ndi rwiyemezamirimo ariko ku bijyanye na internet mu magambo wenda ndi umushabizi kuri internet maze imyaka 8 nkora nibyo binkunze gukora kuri internet. Mfite kampani ya Afi Innovators uyu munsi navuga ko imaze kuzamuka kuko tumaze kugira abakozi baregera kuri 6 bahoraho
dufite kuri portfolio yacu muri affiliates amaze kuba abantu benshi dukorera mu website ino bya bitandukanye ibi byose rero ubumvishe ukumva ufite abakozi bangana gutya ufite company gukura igufasha abantu benshi ushobora kwibira muri ibintu byatumisanani byatangiye nk'abandi bose twe turi kwishakisha twiga kuri kaminuza so rero nyuma mu nagize uyu muhate wo batari sundi kumuna buri mwaka abantu baragraduatinga ku mashuri ariko ugasanga abantu bavuga ngo nta kazi gahari mu by'ukuri iki kiyo ntabwo ari uko cyari akazi kabuze ahubwo menya ko ari ubumenyi abantu babura so niyo mpamvu numva ndi very proud kuba nagira icyo mbasangiza Samu umusore wenda uri ku kiro cyawe cyangwa se muto kuri wowe nshaka mfate mu myaka 8 ishize uko wanganaga utangirira bino bintu mfite imyaka 20 so urangije kaminuza ndetse asobanukiwe ibijyanye n'ikoranabuhanga byibanze impamvu ze byibanze nuko ushobora kuba utarize ikoranabuhanga muri kaminuza ariko muri kaminuza warize computer uzi gukoresha ma software atandukanye ya mudasobwa y'ingenzi umuntu ukubwira ko ari umushomeri yuko yabuze icyo akora ari mu icyo kigero umufata gute nkoreje tutamuvuga ko ni abo ubumenyi wenda kugira ngo abantu babyumve reka mbaye wenda testimony gato iyo yanjye njye urumva narangije sixième 2016 njya kwiga uburezi so vuma government iyo umuntu ugiye kwiga kuri kaminuza government ukwezi yagiye iduha positive so ni ukuvuga hari amahitamo abiri aida nafata computer bampaye ndundemo filimi ngende kureba filimi nk'abandi bantu cyangwa se ndayibyaza umusaruro buri gihe rero iyo nabaga ndi kureba mu movie ndeba filimi numvaga ngo hari ikintu kiri nkubita so kuko nyine ubu ngubu nicyo ngiye kubyaza umusaruro mashini bya ku icyo gihe ntangira kujya niga uburyo software zikora uburyo ama application akora naje kwisanga ndi no gukorera ahubwo abandi banyeshuri bo mu muzi combination kuko njye nigaga biology na chemistry ahubwo asanga ndimo ndakora amaproje abantu bo muri computer abantu bose twiganye barabizi natangiye ikinyamakuru cyandika tuva ku kinyamakuru cyandika dutangiye gukoca abantu ama website ibi byose ni ibintu nagiye nigisha niyo mpamvu rero uyu munsi ushobora kumbwira ko wize education nabwo wiga combination ya biology na chemistry ukaba ubu ngubu ubarizwa mu bintu bya cy'ikoranabuhanga nk'uko tubibona ntabwo uyu munsi ngikorera ahubwo no nkoresha n'abandi kandi ntabwo ari ibintu byo gupanyapanya ndamyenda byuma ndabikora maze ntabwo niba dufite nk'umuntu afite hafi kwecya hafi website zigera kuri 100 n'abantu ntabwo ari ibintu wavuga ngo ubikora utabyumva cyane kandi no muri kumuna muri hafi veterans abana benshi nkoresha bize computer science ntabwo wakoresha umwana bize computer science udafite ubumenyi ndabyumva cyane so ibyo byose narabyigishije kandi uyu munsi nabibyaje umusaruro cyane wabyigishije gute sana kuko ibintu nk'ibi by'ikoranabuhanga ngewe nkurikije wenda badukurikiye kugira ngo mbabwire umuntu watumye amenyana na Sam yamundangiye yamundekomanze nk'umuntu w'umuhanga ku buryo kugera ubwo tutagiye ikiganiro background y'ibyo nari nzi twaganiriye hanze twabiganiriye hanze kuri umuntu buriya rwose bize ibintu by'ikoranabuhanga ku kigero cyo hejuru of course ubu ngubu maze kubimenya no kubisobanukirwa byinshi nagiye mfata n'andi ma certificate ariko mpamya ko ibyo nakoze byinshi nabyigishije kuri YouTube cyane cyane 80% nabyigishije kuri YouTube ama tutorials ni ukuvuga ngo being honest si ibyo kubera ugiye kuri YouTube ikibura ikintu gitewe ikintu abantu babura ni self-discipline ni ukura discipline abantu nk'urugero ugiye kujya muri ukandikamo ngo how and to build a website uburyo wakubaka website hari abantu bazi kwigisha neza cyane ariko mpamya ko ikintu gituma abantu bibananira kuba wafata nka video y'amasaha 8 ngo uyicareho ibyo ari kuvuga ubipracticinge ubikore mpamya ko kino kinyejana tugezemo skill igiye kuzaba ihenze cyane ni self discipline kubera ko nyine abantu tuvuga gusikoringa kuri Twitter agasikoringa kuri LinkedIn akambwa byacitse kuri WhatsApp TikTok nyega kandi ikintu abantu babura ikintu babura ni skills rwose umbwire icyo wumva ushaka kwiga icyo wumva ushaka kwiga ku mastering ngiye mbyo muri YouTube channel yo kwigisha neza hari YouTube channel nigiye nk'iyo ngiye nigiye ibintu byawe
ya design ni YouTube channel yabahinde bayita bayita website runner. Muri make wize ku buntu wize ikintu wishyuye n'umwanya wawe na internet. Oh nyine internet naba yishyura nakoresha internet mu kaminuza. So yo nazaga no mu kizi mu kiruko nyine nama nyine tumuna yabonaga najyaga kuri wenda kuri noze y'umurenge. Kuko nyine nabwo hari ku murenge wa Kinyi. Bara abantu ku murenge benshi bari bari meza 2013 barabizi. Bameze nkaho nakoraga. Nabayirukaga. So ani kimi yo ndiri twakoraga ugasaba nyirukagura amayinite y'ijana bakagwa gigabyte uza gukoresha nijoro saa sita z'ijoro wabona kuyashaka amayinite ngahamagara nijoro akakuza ku explora iyo internet ibi mbabwira nta rero yo kubwira umuntu ngo unatangiye gusaba ngo n'intete y'umuceri ya ibintu biri practical ni ibintu nyine nawe buri wese ubigerageje wabikora ni ibintu biri very possible ariko icyo mpamya abantu benshi bibananira discipline wabatwa bafite umwanya wo tushobora kugenda mu ku zindi platform zitandukanye tushobora kugenda ko ubura ariko se kabantu babona umwanya wo kujya kuri Twitter kuri Facebook ku ma group WhatsApp na kuri kaminuza nk'abanyeshuri biga kuri kaminuza man nyine mba numva sinzi njyewe nta kintu nta excuse wambwira kuri kaminuza wenda nka UR biga full time ariko nawe ntabwo biga ngo bige kuva mu gitondo bagere saa 12 usanga nimba biza ariwo kuva saa 2 kugera saa 5 nyuma saa 3 ugasanga wenda nk'iyo yasomo kamwe bafite amanywa amasaha yose y'ubu reka tugire abantu inama kubera ko ibyiciro byose wabibayemo tujye kugira inama abantu bari ku ishuri turabona no muri secondaire kuko abana ba secondaire ubu benshi bazi ikoranabuhanga hari abantu n'uyu muri kuganira arimo batangiye kujya bakorera udufaranga packing money bakiri muri secondaire yego nanjye buriya niga muri secondaire ariko umuyaga abantu banze icyo gihe barabizi gushakisha n'utuntu tutari utwavuga ariko noneho gira inama umuntu wiga guhera muri secondaire uri muri kaminuza n'uyirangije hari umuntu uyirangije abantu bajya kwiga bazi ko azaba minisitiri azaba umudepite azaba umuyobozi w'ikigo gikomeye akarangiza akabona lisansi akongera na masters arakomeza kwicara tarabona ikintu ko wenda ni ikindi kintu tugiye kubwira abantu ati byo nyine nanjye ubwanjye ndi very dumb guy nanjye mfite masters ariko icyo nshaka kubabwira ni uko buri kibazo kiri cya education iyo ugiye ukiguma mu burezi gusa buri mwaka buri bumenyi bwe ku ishuri ebyiri mu yandi magambo iyo umaze imyaka ine ku ishuri iyo uje hano hanze usanga ubumenyi bwari ku ishuri ebyiri ugasanga nyine ibintu y'abandi inshuro ebyiri impamvu abantu baza hano hanze ugasanga nta kazi bafite ariko ikibazo urangiye ntabwo ndemeye cyane amashuri kaminuza nyine baba bakoze ibishoboka byabo babigisha ano mateori birimo wa theoretical so rero abana bari secondaire abana bari kuri kaminuza opportunity ya mbere bafite ntibazane excuse opportunity ya mbere ni uko bafite ubyo bakigume ntibabyaze umusaruro first of all butari modeli zisanzwe zo kwishura ibyo kwishura bireke bige nyirubumenyi buri very practical ushobora kwiga bitewe n'impano ufite ntabwo nyangiye inama kuko abantu bidakunda first namenye ibindi binakunda uyu munsi ushobora niba wumva ukunda ibyo bya web design wabyiga pay for free rwose ngenda yemereye banadukontakte mbimwereke aho yabyiga umuntu wakiga web design akabimenya ntabwo bisaba kuba yarize ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga muri make umuntu wize indimi uyu munsi wamumotivetinga kubera ko akiga web design akaba ajya yubaka website biology na chemistry kandi uyu munsi nkaba nikonsere nka software engineer so ni ukuvuga ngo ntabwo ari ikibazo kubuza ururimi gusa n'ubushake so noneho byanagezweho ko nubwo haje ibintu bya AI uyu munsi nabwo bigikomeye cyane cyane AI ni artificial intelligence wenda what it is uyu munsi mbere njye ngitangira kwiga gukodinga naburaga nyine nk'ahantu njya kubaza ariko uyu munsi biroroshye cyane kubona ayo ma resources so ni ukuvuga ngo uyu mbere ko twiga twigisha byo byari binakomeye cyane kuko wasanganye bidusaba research deep but uyu munsi ushobora kubyaza umusaruro ukoresheje izo resources abantu rero bakirangiza nk'uko wari ubimbajije nibuze ni mwiga ubumenyi wari pratike reka tujye mu bintu by'ingenzi hari web design uvuze ibindi bintu ubona hano hanze bijyanye n'ikoranabuhanga abantu bayakwiga bikaba bishobora kubafasha kubaho
no kwihangira imirimo itari ya mirimo kwa menshi bumva kwihangira imirimo akata mu gucuruza bisaba ibishoro binini yego uyu munsi bona nawe ndivuze ngo yamvuye ngwenda ngo uraza gutangira ugize ama miliyoni ariko nta digital marketing uyu munsi bigezweho hagezweho ibintu byo kwamamaza ama business n'abantu online uyu munsi ushobora kwigisha digital marketing cyangwa se kwamamaza business online kuri ama televiziyo yabikoraga wowe ubwawe nk'umuntu ushobora kuba televiziyo yawe yamamariza abandi bantu so nkawe to guhamamariza abandi bantu iyi ni televiziyo YouTube uretse iyi kamera ndi gukoresha n'ibikoresho n'ubumenyi mfite gufungura YouTube ni ubuntu none ariko wowe nibuze ute ujya gutangira YouTube ntabwo hari ama smartphone afata neza uyu munsi umwana uri gutangira yego nibyo ntigiye kuvuga uyu munsi ntafite kamera nakoresha smartphone yanjye rwose nafata videos Google Pixel ameze neza ama Samsung akora neza none ubusanga none binatangaje so mu bintu uri bwigisha abantu nange ndi bubabwire nshobora kubafasha umuntu wahitamo kujya mu bintu bya YouTube yaza nkamwigisha uburyo ushobora gufata telefone ugafata video software z'editing zikoresheje telefone smartphone zikora ibintu byose nk'ibyo umuntu ashobora gukoresha computer bigakunda so ni ukuvuga ngo ushobora gutangira digital marketing hari ikintu bita mojo mobile journalism so iyo uri ushobora gukora buriya hari amateleviziyo menshi abantu bakurikira ukabona inkuru kuri France 24 utazi ko uwayikoze yikoresheje telefone Samsung cyangwa iPhone kandi aba bana baba bayafite amatelefone buriya I don't even impamvu iyo bintu bikomojeho saa muzi ko abantu benshi hano batunze amatelefone atari ayabo kuko batazi icyamara kubera iki uragenda uvuge ngo Samu nabonye yaguze iPhone 15 ugasanga iPhone 15 nese kubihamagara igafotora uwayitekereje ikintu yaratekereje iravuze ngo iyi telefone ni iy'aba content creator kuri YouTube yakora ibi n'ibi ishobora gukora live kuri YouTube mu gihe kingana gutya ukayigura ukajya ukubita uyikoresha ufata amafoto upostinga kuri WhatsApp no kuri Instagram bikarangira ukiva kuri ibyo bya YouTube ukoresha uzi nk'umwana uri kuri kaminuza akiretinze YouTube channel bita ngo high school experience cyangwa se university experience yerekana uburyo abanyeshuri muri kaminuza babaho akaganira nabo worries bafite so there is you need YouTube ntacyo ni telefone yiwe na ya smartphone ni kindi kintu they need to understand ntabwo ari ugutangira ufite ibintu birenze ngo ufite kamera nk'iyi ya Canon gutangira nyine itangira buri kintu abantu bapreshetinga y'uri umukunzi wa creator consistency guhozaho baba turi umuntu kabisa hari umwana ajya nkurikirana kuri YouTube njye mbona ajya akunda kubaza ibintu abantu utubazo kuri online nabonye amaze kugera hafi 55 so ni ukuvuga ngo ushobora kuba n'ubu YouTube creator hawe noneho ushobora kwibaza ngo urabibyaza gute umusaruro te mbere wenda mu Rwanda hakiri icyo kwita Google AdSense kuri YouTube byabaga byoroshye ariko n'ubu ngubu ushobora no kugira Google AdSense ariko niba utagira Google AdSense cyangwa se buriya buryo Google ikwishyura n'ubu birakora abantu benda bajya babi hari ababivuga ukuntu birakora YouTube pays that much you have that experience cyangwa njyewe mbwira abantu nta nubwo warirayinga kuri YouTube ushobora no gutangira kwamamaza abandi bantu nk'urugero abantu bose bagurisha amatelefoni mu Rwanda batagitinga urubyiruko rukiri ruto none umuntu afite YouTube channel irebwa n'urubyiruko rwinshi wakamamariza abo bantu bishatse kuvuga ngo ufite smartphone yawe na wa mwanya na skills nkeya na zizo skills ntabwo nabuza kuzishyurira nazo ndazikora kuri YouTube watangira wenda nk'ako kantu ntabwo turi butinde sana kubera ko ndashaka ko abantu bari butubaze aho badasobanukiwe uri bunanjye mbere butange contact zawe ku buryo abantu bazajya bakwifashisha ariko n'ibibazo bari bubaze bari bukenere ko tuzasubiza ubutaha tuzabihera aho utaha mu biganiro byacu ubutaha ubwo icyo nshaka ko wenda dukomozaho ese ibintu uri kuvuga ni ibintu bireba abashomeri bireba abanyeshuri gusa hari umuntu ushobora kuba dukurikiye afite akazi ariko ashobora kuvuga ngo ariko ubundi smartphone yanjye uretse guhamagara no kwitaba no kujya kuri WhatsApp no kwifotoza no kugira gute nayibyaza umusaruro gute twebwe dutangira gukora akazi kuko njye bino bintu bimazemo igihe ntangira gukora ibintu by'itangazamakuru muri 2012 na rimwe urumva imyaka 10 irashize ni myinshi
kwa umbaga uramutse ufite internet wa uri umukire uko kubona internet byangana no byo internet cyo giye kwagura kabure mutiyene iyo kwezi yaguraga 30 no angaza zuzu hano hanze iyo kwezi 30 hajika ku munsi yaririmo none njya mbona hari internet y'umbi 2 igwajika ku munsi mugiye cyo hanze zira hano none n'ikindi kintu dufite n'ahantu henshi hari public space y'ibyo bifite internet yes njaga mu nyeshuri cyangwa umuntu uhita yavanga mu shomeri yugo yicaye mubwira ko ngo yabuze ikintu akora mu gihe imirenge yabo yose ifite internet uva kubikora nyine n'umuntu smart kwambara neza ukagira ukicara ahantu ukabyaza ibintu rero nitubivuga gutya ntimugire ngo wenda n'ibintu ntabwo ari ibintu tuvumbuye isi ibindi bihugu byinshi byabigezeho ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze imyaka myinshi yarashoye imari mu kubyaza umusaruro imitwe y'abantu kureka kurenza production yo mu nganda kugeza aho iyo ugiye kureba inganda ariko ntabwo bakompara kuvuga ngo Coca-Cola ni uruganda rw'i Giant runini ariko ntabwo bifite amafaranga ya Facebook na Google urumva muri Amerika ni ukuvuga ngo izi mbuga tuvuga Google Facebook Amazon YouTube byose ni iby'Abanyamerika ni inganda namene ni companies zinjiza amamiliyari y'amadolari atagira ingano aha kazi abanyamerika n'abandi bari hanze y'amerika umuhungu nawe cyo Google iguha akazi yego so bimwe wambwiraga rero wewe bavuga ngo iyo ufite umushahara iyo uri umushahara aricyo kintu cyo njiza gusa ngo uri umuturage w'ubukene baba gusura iyo salari ariyo yonyine 111 your neighbor inoze none n'uvuga ngo bano bantu n'abantu bafite akandi kazi cyo kwita side hustle ufite akazi ufite none na skills twe nk'urugero hari nk'umuntu uzi gusobanura iby'imisoro ariko uzi ko mu Rwanda nta yicaro dufite isobanura imisoro iyo abantu hino uzi abantu benshi biga baba penalized hano hanze kubera kudasobanura iby'uburyo imisoro ikora hari n'ibindi bintu rega hari n'abanyamahanga basobanura ibindi by'amategeko nabo baracyari bake ubu ngiye nemera ko umuntu urangije muri school of law yagumye kugira YouTube cyangwa akagira na blog cyangwa na website no kugira website ituma umuntu wese uhuye n'ikibazo cy'amategeko abantu ariko kanjye kureba igiye kurya sote warisobanuye so ibyo hari abantu hano hanze abarimu bazi indimi uzo ntukeneye kwiga indimi my friend ni ukuvuga ngo rero niba uri umukozi ahita uri umwarimu ukora muri banki cyangwa se ufite a professional runaka ikintu wagomba kumva ngo se mu Rwanda abantu ni bake ntabwo iyi interineti uri kwigisha abanyarwanda gusa uri kuri global market reka buriya abantu benshi ntabwo bazi ko abantu bavuga ikinyarwanda igice kinini ntabwo ari abanyarwanda ngiye kukumvisha nk'abakiriya benshi bifite muri afinovetas n'abadiyasipora abantu benshi ntibakira ama website abantu benshi dukorera digital marketing n'abadiyasipora bo muri Amerika y'i Burayi mbakura hehe bakura nyine kuri internet ni ukuvuga ngo rero niyo waba ufite akandi kazi ukaba ufite serivisi runaka ushobora gutangira kubaka ibyo kwita side hustle of course bisaba igihe n'umwanya ariko n'ubundi niwe wa mwanya niwe utaba uri kuwukoresha ariko wa mwanya ugenda ubundi bajya bavuga ngo nyuma ya 12 nibwo utangira gupfa cyangwa ugatangira gukura you start dying or grow after 5 PM ya masaha ukoresha nyuma yo kuva gukorera abandi niya determining niba ukomeza kubaho cyangwa uzasaba ibi kuko iyo ugize ikibazo bose mbere y'uko aza kuguhamba aba yamaje guhinduza ushaka umukozi gusimbura rero niyo mpamvu ugiye ufite umwanya ufite za mbaraga ukibasha no kubona na ka interineti ku kazi ukoraho ukibasha no gukoresha ya za laptop zo ku kazi kuko nk'urugero iri mu kigo runaka ushaka kuba utagira kompiyuta ariko ufite iyo ku kazi ugasanga niyo muntu ufite amahirwe yo kuba wa so urumva ushobora gutangira kugira website ikinyamakuru gishingiye ku wa mwuga wawe gishingiye nimba uri umunyamategeko gishingiye nimba uri umwarimu w'indimi niba uri uwo ari we wese ushobora gutangira website ishingiye kuri icyo kintu ushobora gutangira kugurisha amasomo online ushobora gutangira YouTube channel twavugaga ushobora gutangira gukora icyo twita consultancy online so reka dusoreze ku kintu kimwe
ni ikibazo ariko kirimo no gusobanuza kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa. Bavuze website. Website z'ubwoko bwinshi. Hanyuma ushobora kugira personal blog cyangwa website ku giti cye, cyanyuzaho ibitekerezo bye, kwigisha abantu ibintu runaka, kugaragaza ibyo akora, n'ibindi nk'ibyo. Mbere na mbere wenda twavuze ko umuntu ushobora kuzamufasha, we ashaka kwigisha ariko kugeza umugayida dufite n'isambu azabafasha. Kugira website ni ngombwa utari company. Of course ni ingenzi cyane. Ni ukuvuga ngo kugira website ntacyo bita personal blog. Ubundi blog bivuga kuvuga ngo my idea, ibitekerezo byawe. Kuvuga ngo ni ahantu ucisha ibitekerezo byawe. Iyi website igufasha kugira icyo twita audience, ukreate audience yawe. Ya audience rero wayibyaza umusaruro mu buryo bw'umwe cyangwa ubundi. Nta kintu uriya kibi nk'uko utazwi. Ugomba gushaka nyine uburyo umenyekana ugakiretera gahubwo kawe kuri internet. Uburyo bumwe rero bwo gukiretera gahubwo kawe kuri nk'umwatero, umuntu umaze gukiretera gahubwo kawe kuri internet. Hari ibintu uvuga wakumva. Narakurikiranye, abadukurikiye bambwire niba mbeshya, banzi bafite nimero yanjye. Abantu benshi bafite nimero yanjye banditseho ngo tewe ukwezi. Niba mbeshya mumbwire. So rero kugira website yawe ni byiza. Kuko nyine urumva ushobora kwikoresha mu buryo bugiye butandukanye, ushobora gukoresha nawe bahita bandika nimero yawe ugiye kutubwira mu kanya wandikeho ngo Sam Afinovetas. Nkunze kwiyita Teacher Sam. One of my mission, imwe muri mission mfite ni ugufasha kwigisha abantu kubyaza umusaruro interineti. Ngira ngo nagize ngo ni teacher yuko wize uburezi. Teacher Sam nyine uburezi yaba umwarimu wibyaza. Wibyaza rero njyewe ikintu mva mfite inyota n'ubushake dushaka kwigisha abantu kuko njye internet ya yangu yahantu umwami wa kwebusyeta nyine nanjye bumva ndi kujya guhembwa ya mafaranga none bahemba abandi mpembwa mfite payroll y'amafaranga menshi naze mfite abakozi wenda nka 1.2 million per month usohora uhemba abantu wenda that's the small amount ariko nawe urabyumva ayo mafaranga ntabwo arimo ayisohora ugiye guha umuntu kudekararira ntabwo arimo ayo ukoresha printinga ayo nama ni umushahara uhoraho ariko ntabwo harimo ya mafaranga yawe nyine nawe wa nongeye nakwimwa nawe narakora so nyine ndi gushaka kuba ntabwo ndi gushaka ntabwo naje nka ngo try nyine ku entertaining being very serious uyu mwanya nanjye mba nazanye naje aha ngaha ni uko mfite passion yumbwiye ngo wenda mu mwaka graduating abanyeshuri 2020 ariko uwo mwaka nta n'utuzi igihumbi cyangwa ibihumbi bitwawe kuri abantu bumva ko gukoreye akazi batubwira atari ukujya kwaka BDF amafaranga ukajya mu bucuruzi bumve ko ushobora gushora ubwenge n'umwanya tugahagira ubukungu bushingiye ku bumenyi. By the way, ubona kubyumva uriya bavuga ko mishinga icyo idea muri idea ijana iba iri possible ni idea imwe niyo mpamvu ntabwo ngira na consider bino azina a BDF n'ibintu bihu bino bigo biteza imbere bihabanye abantu amafaranga bimwe biba bica mu kwitu my own perception. Start something, tangira ikintu kuko nabeze muri idea n'ijana uba ufite nibuze imwe ntibizakwa. Tangira ikintu gifailing ukoreze ukora uko nk'umwanya nava nk'ubungubu wa filime twayitangiye nakoze amakosa menshi cyane. Uyu munsi ikigo kimenye cya Nyizera cyangwa se nakizeye uyu mufate inguzanyo mu kigo cy'imari kubera ko hari amakosa menshi nakoze uyu munsi nakongera gukora. Niyo mpamvu njye sinshaka ko abantu bagira excuse zo bavuga ngo twabuze igishoro, ahubwo mwabuze ubumenyi mwabuze n'ubushake. Tangira we idea nimara kugeramo hagati utangire ucomplaininge kubyeye na capital ariko wishaka kuvuga idea kuko muri idea ijana ufite mu mutwe wawe imwe niba iri possible gukora. Mwene mwambo, niba nkumvise neza sana. Ntabwo muri make wemera yuko ubushomeri ari ukuburo k'umuntu agira. Uhabe. Ubushomeri ni mindset. Ni ukuvuga ngo abantu ukwiye kubimenya. Wenda tuzabivuga. Ubu turi muri era ya information. Amashuri ategura abantu muri era ya service. Ni ikinyejana cyaza ni era yabayeho nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Aho harabuze abakozi benshi cyane. Abantu benshi babashishikariza kujya kwiga kugira ngo baze gukora mu nganda, baze gukora mu bigo, baze gukora kuko hari hakenewe abanyeshuri abahuza abakozi benshi. Icyo gihe rero cyarangiye kubera ko abantu bamaze kuba benshi utuzi tuba dukeye. Ubu ni turi mu gihe cya information, igihe cyo gusangiza abantu amakuru ibintu uzi. So rero abantu bareke gutekereza muri ikonomi
itakibaho batekeze muri economy w'umuturi tugezweho so reka dusoreze ku gutanga contact kuri buryo umuntu utaguzwe aza kwibonera uburyo ashobora kubaza Sam ariko ntibujije ko wanatubaza muri commentaire ibyo wifuza ko twazagarukaho ubutaha kugira ngo muzarusheho gusobanukirwa Sam nimero umuntu yagushakaho kugira ngo ariko nyamuneka ntimuzahamagare Sam cyangwa mwandikire mumutesha umutwe niba ufite uwo mwanya ushaka kubyaza umusaruro gisha inama Sam ubutaha tuzagutumira uduha ubuhamya bw'ibyo iki kiganiro cyangwa se n'ibindi tuzakorana na Sam byakogereje Sam ni 0785 73 78 0785 73 78 cyangwa bagasura imbuga nkoranyambaga za Afrinovators in Afrinovators bakaba banasura na website yacu ya afrinovators.com bose ngi ndi very open cyane cyane mfite umuntu afite inyota yo kuba na kigisha abantu kubyaza umusaruro internet kuko ndabizi ko bikora yego reka ngushimire wewe kuri iki kiganiro kandi ngushimire wewe Sam waduhaye umwanya ndetse n'ubwo bumenyi kandi nizera ko n'ubutaha nitugukenera n'ubundi uzaboneka nibidukundira tuzaba dukorana ibiganiro na Sam mu gihe buze buri cyumweru muduhe ibibazo mwifuza kubaza niba uvuga uti ngewe internet ahantu uyi burera mfite ibi n'ibi internet ni telefone yanjye tekiniye n'iyi mungire inama nayikoresha gute ubutaha tuzabigarukeho ku buryo ibiganiro uko tugenda tubikora tuzabona abantu bahagurutse akabyuka mu gitondo akabazi ko telefone agiye kuyikoresha mu minsi iri imbere akaba yatangiye gukirigita ifaranga akesha iyo telefone Sam wakoze murakoze cyane andukana na babandi babeshya ababona ishuwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe nta gucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa ko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabov France zibakorera byose kugeza mubonye vize ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabov France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabov France ton plus beau cadeau